iyo wumvishe uyu mugore buryo nganiriye nawe ngo waragowe disi ngo kiriya gisimba Sirasi ngo kiriya kigabo n'ubundi kuko yamaze no gupanga n'abagore numvishe mu kiganiro ubwe yivugira ngo hari abagore yateye inda Sirasi bivuze ko hari udukino bagiye gukina banagaragaze n'abandi bana Sirasi yaba yarabyaye uyu mugore mu mwitondera abadukurikiye birashoboka ko afite ukuri kuri ntago kose kuzuye harimo n'ibinyoma byinshi iyo nshuti y'umuryango yego ariko satani wateye abantu noneho biraza kugorana pa oya ntabwo ari satani erega buriya ngo iyo umuhaye urwaho nawe arakora arabangura ni gute mu by'ukuri uyu munsi Sirasi ufite inshingano zo kurera umwana n'abandi umwana afite Sirasi n'umwana aramufite niwe umufite niwe uri kwirwana nawe amuhetse ku mugongo umugore arazana agahinda ke ndagushinja ko ukiri kubogama ndashaka koteye umugabo wawe none se nimbona ikinyoma n'ukuri nzabogamira ko ku mbuga nkoranyambaga atari ubutabera atari ribubuganye mu by'ukuri biba bigamije iki kugira ngo umuntu aze ku mbuga aze gusebya mugenzi we none uyu munsi nta makarita nazanye nari kuyacanganya aya makarita ese biraby'urusimbi byo arererererererere abantu baraza bakaducanga mwana nkuko bacanga ikarita urumva mbwira ukuntu uyu mugore yashatse kujya kwiyahura reka tubahe ikaze n'ubundi abakurikirana ibiganiro bitandukanye byo kuri Birandikwa TV umunsi ku wundi n'ibiganiro tubagezaho yaba ivugabutumwa byaba ubusesenguzi ariko ku munsi wa none muri kubona ko twambaye umukotanyi none ahubwo mwiteguye urugamba cyane militaire nishade muze gute shalom ndabasuje mwese abakunzi banjye inshuti za Birandikwa TV abantu bagaragaza ko bakunda channel zacu no kuri Imana ibaho umugisha kombe mukotanyi oya sha ni umwenda w'urugamba se ndayikunda inkotanyi ndazikunda cyane aho ziri hose ndazisubuje ku isi yose n'umusakaro kagakipe mu mutwe agakipe mu mutwe nuko uyu munsi byaje nyine nuko byanjemo umva ngomba kwambara gutya kuko naje mu yindi rangaje cyangwa ruke kuri Birandikwa TV bazi ko ndumuvuga butumwa yego bazi ko nanone nkuru umurimo w'Imana ariko naje nk'umusesenguzi uyu munsi yego naje nk'umusesenguzi niyo mpamvu nagira ngo content yanjye iba itandukanye na ruke bagiye kumbonamo uyu munsi naguri budusengereza none turagize Imana kugira ngo Imana niyo kubaha ibihe byose kandi ijambo ry'Imana tuvuga ngo tujye dusenga buri munsi udasiba udacogora ariko uyu munsi ntabwo ndi busenge impamvu mbona nambaye n'ingofero ahubwo aho muri Imana ibampera umugisha ihiri imirimo y'amaboko yanyu mbaturiyeho umugisha w'Imana amen hanyuma dusuza abadukurikiye baherereye cyane satamena ibyo ufashwa ariko njye mba mbizi nusuzo uko nyijejwe dusuza bari yego dusuza bari mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu mu burasirazuba amajyepfo amajyaruguru n'iburengera bwaryo ni city katikati niyo ukunda kukanyibutsa kukana burasirazuba se shayi nahavuze nakiyagirwa n'ahandi hanyuma n'abandi bantu rero bari hakurya y'amazi magari abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda benshi barahari harimo abagande bakizi harimo abarundi bakizi hari abakongomana abaturanyi babizi barashyingirana no muri Tanzania barashyingiranwa bakugira imikoranire muri business aho muherereye hose ku isi mukaba bamwe na bamwe harimo n'inshuti zanjye n'ukuri ndabashuje shalom nkanasuza umuntu uri muri Afrika y'Epfo ujye ubwira ko nkunda shalom cyane hari n'undi uri mu birwa bya Zanzibar mu birwa mujya muhumva se muri Zanzibar nayo hari umuntu wanjye muvuze ku izina Nema Yesu aguha umugisha hari n'abantu nshuti banjye bari mu Bufaransa i Paris ahantu hatandukanye abari muri Belgique mbese mwese mugaragaza ko mu nkunda abo dusengana Biane ndi ya kamera abazi ko dusenga Imana bigafatika bikemera abo namwe mwese ndabashuhuje ubuntu n'amahoro y'Imana bugure muri mwe naje nk'umusesenguzi rero niyo mpamvu ntari bubasengere niyo mpamvu nabibabwiye asante sana ubwo wenda umuntu ashaka kwibaza niba abasesenguzi batajya basenga Imana ariko ntacyo reka tuze dutangire ikiganiro ugatubamo kandi yitiku ntabwo naheze urabizi reka nkubwire abasesenguzi benshi njya mbona badakunda gusenga ntabwo ari bose ni benshi ikindi cya kabiri hari ivugabutumwa hari impamvu dusenga hari impamvu
tuba tugira ngo dusegure dusasire twigizeyo ibintu byose kandi ko nanone gusenga ntabwo ari kwiyereka abantu gusa nshobora kuba nasenga imbere y'uko nza gukora iki kiganiro kugira ngo umwuka w'Imana anyongere imbaraga n'ubwenge ubwenge rero nibwo nkoresha mu gihe ndimo ndakora ubusesenguzi. Yego reka dutangire n'ubundi ni inkuru z'imiriro hano hanze ntabwo birimo biroroha cyane hano hanze hari inkuru nyinshi z'imiriro ariko n'ubundi sinzi ukuntu bijya mubihuza na Bibiliya ngo hanze hazaba ngo intuza n'ibisambo n'abarozi hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora niyo Bibiliya bivuga nyine. Yego hanyuma hari inkuru zimaze iminsi ku mihanda 22:15 bagenda bari gusoma byimbitse kuri byo babimenye n'ubundi. Reka dutangire n'inkuru navuga ko ifite continuity cyangwa ikomeza igaruka tugomba kuzamenya ngo irarangira gute. Ni inkuru y'abavuga butumwa Apostle Yongwe bivuga ko noneho ubu yagiye gusaba imbabazi nyuma y'uko afashe umuntu akamuha ngo amafaranga ngo ajye kuvuga yuko yabyaranye na nyakwigendera. Bivuga ko n'ubu yamaze kujya gusaba imbabazi. Se wari uzi ko ari amafaranga Apostle ngo yayabajijwe batigeze abyemera ntabwo yabyemeye nubwo wayahawe we yemera ko nyir'ubwite yafite ngo afite na message ya mobile money ariko we ntabwo abyemera kandi ngewe buriyo ndi gusesengura ndeba ukuri nkareba no kinyoma nkarebesha amaso angahe y'umubiri mfite nkarebesha nayo umwuka Imana yampaye nkarebesha ubwenge bwanjye nkanitegereza cyane ikintu cyose ngikora nabanje gushyiramo metero. Hanyuma niba atemera iyo message imbabazi yasabye mu by'ukuri zari ziki cyangwa wowe wazibonye tuzo mbabazi? Ntimuze kwibaza cyane ku mbabazi za Apostle Yongwe yisabiye buriya umutima nama we niwe wamubwiye ngo reka mbwira abanyarwanda mbwira abatuye isi yose bagiye bareba ibiganiro natangaga kuri nyakwigendera no ku muryango wa Nyanasiya wasigaye agira umutima nama umucira urubanza. Iyo wagize umutima nama rero gucira urubanza ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko ugifite amagara mazima. Icyo kintu cyumvikaneho neza ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko Apostle Yongwe afite amagara mazima. Umuntu uba igicamuke cyangwa ntabwirwa mudakurwa ku ijambo kwikakaza kwiyemera ntabwo ari ibintu byiza. Kutagira ubwoba ni ibimenyetso bigaragaza ko wabaye igicamuke. Kiriya kintu cyo kuba yarasabye imbabazi nge nabanje kugishima kuko hari imitima yaruhukije imwe n'imwe byaze kunze gusanga bisobanuye ko hari ikintu wishinja umutima wawe wishinja. Uvuze neza cyane kuba yarasabye imbabazi hari icyo umutima we yishinjaga nubwo biri kuvugwa ko hari izindi mbaraga zibyihishe inyuma ariko jyewe nabanje kubona umutima nama wo kuvuga ngo nakoze ibiganiro ariko ndayamanitse ndanabisibye. Yavuze ko azabisiba bigaragara ko habayeho gutsindwa k'umuntu w'imbere muri we. Ngewe imbere nabanje kujya mbona akora ibiganiro nkavuga nti nuko mfite birandikwa TV nanyeza nk'umusesenguzi kandi nkora ivuga butumwa yenda birashoboka ko ashobora kuba ari mu rwego rw'umunyamakuru nka The Vibe TV cyangwa se Yongwe TV. Ibyo bikaba bihabanye n'abari kumubona mu rwego rwa Poso. Nimba rero yaje nka Poso akavuga ati ngewe umutima nama wanjye bitewe n'amasengesho ngiyemo cyangwa nzajyamo cyangwa se nakoze ndihannye sabye imbabazi, izo mbabazi tuzimuhe kandi ntihakurikireho urubanza. Nta kiba cyishe inyuma y'imbabazi. Hanyuma noneho bihurira hehe na mugenzi we ubundi biganiro bya mbere byasohotse ikiganiro kirimo Pastor Claude Ego nawe bigaragara ko hari ukuntu babiziranye ibyo bintu. Bihurira hehe noneho kuba bivugwa ko nyine ayo mafaranga hari amafaranga yatanzwe kugira ngo bajye gusebya mugenzi wabo. Ese Claude nawe ari mu batanze kuri ibyo 50 cyangwa nawe harandi yatanze? Urakoze cyane. Ikigaragara zira nkuru bagiye bakora abantu bose turabagaye bakoze kuri nyakwigendera cyane ko bazikoraga batubaka nk'ubunyesha gukora inkuru ku muntu ariko nubaka nanigisha nanahugura nanasana imitima bitandukanye n'umuntu ukora inkuru agambiriye guharabika gusenya ibyo umuntu yagezeho no gusebereza mu ruhame urumva no kumwangisha rubanda ndetse none no gucukumbura ubuzima bw'umuntu bwite
kandi icyaha kitaboneka ngo nibura kibe penali n'urugero. Ibyo bintu rero byatweretse ko abo bantu bose bavuze amazina navuga ko bagikunda kwihana. Hari n'uwigeze kwihana ngo ururimi rwanyereye, yakoze amakosa arangije ati ururimi rwanyereye. Uru rurimi ndi gukoresha ngitangira ikiganiro cya mbere kuri Birandikwa TV, Imana yampaye yishurirwa inyereka ko ururimi rwikaraga rurubaka, ururimi rugasenya, ururimi rukuraho, ururimi rukazana. Iyi nyama yitwa ururimi Bibiliya niba bivuga neza burangiye nkunda bira cyane, nubwo ndi gusesengura akuba Kristo nikajya kabura. Bigaragaza ko ururimi ngo umuntu nashaka ku munyedini ngo ntabashe kugenga ururimi rwe, iryo dini ntacyo riba rimumariye. Uru rurimi rero tugomba kurwitondera. Nukuri pe runo rurimi dukoresha rurubaka cyangwa rugasenya. Hari igihe rukoresha muri content yo gusenya, ariko ugasanga urimo uratema igiti gitema utema igiti, ariko burya nawe ukicayeho wamara kubona gutema igiti wicariye ukavutema amazi si yayandereka ntagihirika, ahubwo se ubundi asana gute ku buryo cyo woga magazi. Yego, hanyuma rero noneho ibijyanye nuko umuntu yaba yoga magazi noneho biravuga ko ahubwo yaba ashobora kuba biravugwa birakekwa ko agiye kugira gute ko yajyanwa imbere y'ubutabera. Ibyo bintu wabyumvise waharaho byanze kunza ayo makuru yafite? Urakoze Shaderi gananye ndi umunyamakuru ndayatara kandi ndayabona ndanayahabwa, ayijuru ndayahabwa n'ayisi nkayabona iyo nayakurikiranye. Imbabazi iyo wahasabye imbabazi uba watsinzwe, habamo kuzihabwa cyangwa kuzimwa. Iyo rero wasabye imbabazi ntuzihabwe ariko wazisabye, nubwo watanga ikirego mu rukiko hari igihe ugirwa umwere cyangwa ukagabanyirizwa ibihano. Biri gukekwa ko bashobora kuba bamujyana mu nkiko, ariko njye nkurikije imbabazi yasabye nkakurikiza yuko yenda binje mu buzima bw'umuntu bwite ariko bafite uruhande rumwe barimo barababaza. Uribuka ikiganiro nakoze mvuga muri kuva igice cya 22:21 handitswe ngo ntibakagire imfubyi cyangwa umupfakazi bababaza. Iyo babaje imfubyi cyangwa umupfakazi ijisho ry'Imana ntiri kuvaho. Birashoboka ko nawe umutima erega natwe turasenga, umutima nama we ushobora ko rahamanyije nivuga butumwa rye n'izina yitwa nubwo ajya mu banyamakuru agasanga agomba kwihana. Kuba yarihanye rero Imana ikamwemeza icyaha akaza kwihana ntibikuraho kuba babaye yashaka kumurega. Ariko icyo nasaba abankurikiye n'ukuri abakunzi ba famiye Theogene na madamu we, murabizi ko ari nge muntu wasaze mu biganiro byinshi natanze, nari mpagaze ku muryango wa Theogene. Nasabaga ngo ngewe wa Maria Aime Shadia bankurikiye muhe Pastor Apostle Yongwe imbabazi n'abantu bose bakoze biriya, kuko sibo babikoraga, ni icyari kibihishe inyuma. Mu mbabazi ntuyasabye, ubundi umuntu asaba imbabazi aba afite ikintu ku mutima kimukomanga kinamupushinga kugira ngo asabe izo mbabazi mu by'ukuri. Ariko nawe noneho yakaba avuga ati impamvu yari yabinteye niyi, ukajya gusaba imbabazi uvuga uti n'icyabinteye niki, we yari yabitewe niki, cyangwa se ubona bari babitewe niki kugira ngo bajye guhimba iyo nkuru koko. Buriya ngewe uza amayeri ya Satani, iyo Satani ari kugushuka nta nubwo aguhana impamvu, warakoshya ukicuza nyuma. Arakubwira ngo iba telefone ariko nakubwira ko ribi izagufata, akakubwira ngo sambana ariko nakubwira ko uzafata imiti ya sida, akakubwira ibintu ibyo agenda kubeshya ubigwamo nta garuro bifite. Ariko ikiza cy'ururimi ntabwo yarwanishije imbunda, ahubwo yatubabaje imitima, atuma tutanagira gute. Ndandabyibuka ni ikiganiro cy'imbabazi nacyo nakoze usaba, ntabwo Yongwe najyaga mureba The Vibe iri narayisubscribinze, ariko ikiganiro koze cyatumye ntanga saba. Kubera iki? Naje kubona ko ashobora, ntabwo mvuze ko yaba ashobora kuba ashaka kugaruka mu murongo nyirizina dukeneyeho abaposo n'abapastor, memu n'abariya bose bakorana.
birashoboka ko ubwe yaba yaraje gusaba imbabazi. Icya mbere The Vibe ikeneye views, Birandikwa TV ikeneye views, channel zose zirirwa zitwara kamera ziruka nka jugujugujugujugu. Shadi yamvugisha ukuri ni views mwamukeneye. Nimba mukeneye views rero mubanze mureke ko mugiye kuzifata mu buryo bwiza butagira ingaruka ku muntu. Kwibasira inyoko muntu ntabwo ari byiza, sibyo? Gusa iyo turi kugaragaza ukuri hari uruhande rumwe tuba tubogamiraho. Wa munyamakosa nawe ntabwo tuba tumworoheye burya. Biri kuvuga iki rero? Biravuga ko imba yaravuze ngo nsabye imbabazi, abashuti ba famiye Yongwe natwe tumubohore, nta mpamvu zo kujya muri ribu turi abana b'Imana. Donc bivuze ko icyabibateye ari ugushaka views, ariko se mu byo kuri dukwiye gushaka views tuzishakira kuri nyakwigendera utagihari, ntabwo bifatwa nko gushinyagura. Voilà, kwari ugushinyagurira umurambo narabivuze kenshi. Ariko nimba bamaze kubona batsinzwe n'urubanza, nubwo izo views bazibonye narangaje twababonyemo, birakwiriye ko tugomba kubahereza imbabazi. Kuko kujyana abantu mu nkiko muri ribu mu biki n'ibiki ibintu byarabaye ntagaruro bifite, n'ubundi wakorewe icyaha yaragisabye rubanda n'ubundi muri rusange. Nukugaragaza ko uri kumubwira ngo ndaziguhaye ariko genda mu gihano, sibyo? Rero igihano singe kigena, umutima w'umuntu wababaye niwe wakigena, kandi banamuhannye ku muntu numva nta kosa ry'abaririmo. Ariko ku giti cyane nka Shadi n'ukuri nimba arasabye imbabazi nazihabwe. Yego, hanyuma noneho ndashaka ko umpuriza ibintu bibiri. Ukurikije ibyo bimaze iminsi bivugwa, ari inkuru zakwirakwijwe na Yongwe ndetse na Claude. Hanyuma tukajya kubona tukumva ngo Yongwe nawe ngo yabyaye impanga hanze. Ibyo bintu babibuza gute? Nawe se kwaba ari nk'abandi bashatse kumwihimuraho bakagira gute bakazana nawe ikintu n'icyo bashaka kumusebya? Iyi mihanda ngiye ntago njya nyimenyera. Ibyo nta bimenyetso mbifite nta nubwo nabyemeza. Ariko wabyumvise nawe? Kubyumva no kuba byarabihari n'ibintu. Ntabwo tugiye guhamya ibyo bintu, ariko wowe ndashaka kumva wowe urabivugaho iki cyangwa ubyumva gute? Nduko mbyumva bakavuga ayo makuru ngo yabyaye hanze, bitandukanye nuko Geshadi yanabibona hari ibimenyetso. Mama w'umwana namugezeho DNA zarapimwe na Yongwe ubwe namuhamagaye kuri kamera nkavuga ni se kana burya bari abana n'abaka bati burya ndabafite. Ariko nimba ntabasha kumuvugisha ngo ambwire ibyo bintu, ibyo bintu bimeze gutyo mbishyira ku ruhande. Nge narababwiye ngo inkuru zose nshyira mu metero. Nuko bigenda. Hanyuma reka wenda inkuru tube tuyivuyeho twikomereze. Ndashaka kubaza noneho reka twigarukiye ku muryango. Noneho nkuko dukunda kubiganiraho n'ubundi ku bijyanye n'umuryango, hari inama ujya ugira imiryango rimwe na rimwe. Ndashaka kubaza ku rugo rwa Silas ibya Yesu uri ku murongo. Mu minsi gato aho ngaho ntarapfundikira, navuze ko iki kiganiro ntazongera kuvuga ku muryango wa Pastor Theogene. Ndashaka ko dupfundikira kari agaseke kameze gutya kataye umutemere. Ndashaka ko dupfundikira burundu. Ndabwira abanyamakuru bankurikiye kuri Birandikwa TV, nkabwira umuntu wese muri rusange waba uteganya kongera kuzana ikiganiro kuri Pastor Theogene ko n'abari kukizana batabasha gutsinda ukuri. Muri make rero biravuga ko buri muntu wese wumva ibiganiro ku macano agomba kudahita yemera ikintu atarabonera ukuri n'ibimenyetso. Dukunda kwandika komanteri imbere yo kumva ikiganiro. Nasabaga abakomanteri ko bagerageza kujya bandika komanteri babanje kumva ikiganiro neza. Uyu muntu witwa Diane twamubonye kuri kamera azanye na Pastor Claude kuri kamera, kandi nibuka ko bwa mbere mu marikodi yakoraga Diane byagaragaraga ko Diane ubwe yagaragazaga ko Claude ari we wamufashe amajwi akayashyira ku karubanda bitari ngombwa ko ajya kuri kamera, ahubwo bitewe n'abamufasha amajwi igihe yari ari muri station bari imodoka iparitse ngo nibwo Claude yamwibye amajwi. Nimara kubona Claude n'ura mukobwa bicaranye na Yongwe wivugiye ko yatanze 50,000. Birashoka ko niyo Claude nawe adashaka gusaba imbabazi yeruye, ahubwo afite kuntu ari kugira ngo Diana amuvuganire neza. Diana yibasiye Yongwe ko n'imbabazi yasabye bazikemangaho, nyamara sindabona ahantu Claude asaba imbabazi abanyarwanda kuko niwe nyirabayazana wafashe izi nkuru. Hari watanze rikodi
bwa mbere akavuga ku kana k'akazahuke gatoya, hari n'uwafashe amafaranga aratanga. Abo bantu bose twabashyira mu gatebo kamwe, siko bimeze. Nimba aba bantu bagomba kujya mu gatebo kamwe rero, nkaba mbona umuntu umwe ashaka kwiyerurutsa akagaragaza ko atabirimo neza, atarasaba imbabazi abanyarwanda no ku isi yose bamubonye Claude na Diane usaba imbabazi, avuga ati ndasaba imbabazi ko byagiye hanze, arazisaba ariko ntagaragaza impamvu byagiye hanze, kandi imbere yarabivuze. Ariko nyirizina uwo watangiye ikiganiro Claude baricarana mu ntebe bagakorana ikiganiro. Niyo mpamvu navuga ngo bikwibasira Yongwe nabo bisize, kuko bose ni desem, bose ni kimwe, bose ni kimwe, bose ni kimwe. na Diane akazisaba bose ni kimwe. Hanyuma rero Diane ikigaragara nubwo yasabye imbabazi ariko kuri uriya mwana nta DNA zirapimwa, ariko bikagaragara ko nafata nka 70% by'uko uriya mwana ashobora, kizaho ki ashobora, ntabwo nemeje kuba hari, ahubwo bitarasobanuka neza. Ariko ntabwo bisobanuye ko ari uwa Theogene nyakwigendera. Oya, ntabwo yigeze abihakana uriya mugore Diane ntabwo yigeze abihakana. Oya, none si byo bivuga. Byose impamvu mvuga ko bishobora kuba atari n'uwe se, ni uko niba umuntu yaragiye agahabwa bagatanga ayo mafaranga kugira ngo umuntu azavuge ibyo bintu, mu by'ukuri bishoboka ko ari n'inkuru y'impimbano. Yego, ikigaragara oya, bishoboka ko ahubwo yari yarimanye inkuru, yabona mu mafaranga akayitangaza ku karubanda atagiye kubonana na pasiteri kubera amafaranga, agafaranga si. Ese ubu ngiye kukubaza ikintu kimwe, niba ngiye narabyaranye nawe nkaba ntakiriho, ukaba utarigeze uza mu kiriyo, ukaba ngo bivuge ku kiriyo, kuri wa munsi w'ishyira, yego, ikiriyo kikaba mukanya bakanda bakura ikiriyo, ukwezi kugashira, iminsi karenga gutyo, uje kubivuga ku mbuga nkoranyambaga ngo bitange iki? Buriya gihe buri gihe iyo mbonye ibiganiro by'umuryango nkabona byagiye ku mbuga nkoranyambaga, atari ibwiriza butumwa, atari n'ubuhamya umuntu ari gutanga ku giti cye, mbifata nk'isebereza mu ruhame. Niko Shadi yameze mu bimbabariremo abajya babikora, n'uwari wese wabikoraga, nanjye ubwanjye nabikoze, niyo rangaje nabivugamo, kuko hari umuntu uza, reka mbanze se nk'usimbuka gato, hari abantu baza gutanga ubuhamya. Buriya abantu batanga ubuhamya benshi baba bafite igikomere n'agahinda, ugasanga twebwe bazaniye ibiganiro turarize, cyangwa se batuzaniye agahinda kaba kugira ngo tubahe pole, duhisemo kubakubitira mu kiganiro muri komantere. Ntacyo dufashije wa muntu uzanye igikomere, ahubwo turamubabaje kabiri. Hakaba n'abantu bazana agahinda kabo kuri social media, Shadi yamvugisha ukuri nzakuzira, ariko ngenzi ko ndinzwe n'Imana, akazanwa no kurira Mariya akayarira n'ibinyira akabipfuna, ariko ngo ashaka ubwo mwabyumva. Aho naho akandi buze kukubaza aho tugera kuri rwa rugo rw'uriya muririmbyi. Naho rero nuko bimeze, nagira ngo ngewe mfundikire iki kintu kiganiro cya Pastor Theogene nyakwigendera, bave ku muryango wa Nyanasi, anabivuze kera, nibareke amahoro tuyabone. Kandi ikindi, abantu bose bazi ko bavuze kuri uriya muntu basesengura umuntu wigendeye, bazatera intambwe bajye gusaba imbabazi, byanezeza umutima w'uwabikorewe akaruhuka akabohoka, kandi nabo Imana yabunamuraho icumuri bari ku mugongo. Nuko bimeze. Yego, uwumva yumvise ngo abwirwa benshi akumva beneyo, hanyuma nyine twe kubikomeza cyane, twigarukire ku nkuru nari mvuze mu kanya. Tugiye dutya tubone inkuru mu rugendo TV. Umugore ngo wa ibyahise uri ku murongo, niko bamuzi abantu benshi, azatanga ikiganiro arimo ashyira hanze mu by'ukuri amabanga, navuga ko ari amabanga y'urugo. Ibyo bintu, iyo nkuru ni inkuru wakurikiye neza, ndetse no ku mpande zose wagerageje no kubalansa inkuru. Yego, noneho ndagira ngo utwihere ubwino nk'umuntu nawe wigereye kuri tere, niko navuga. Ikibazo ubundi gihagaze gite? Mana ishobora byose, wari mu ijuru n'isi, we manura amavuta yawe ku buzima bwanjye n'ubwenge n'ubuhanga, mbashe gusobanura ibintu. Ni ukuri, reka mbabwize ukuri. Njye nabibonye urugendo Nurayini, nicyo kiganiro nabanje kubonaho. Biriya bintu nkimara kubibona, babyita gutangara no gufata ku munwa.
nicyo kintu nahise mbanza kwibaza uriya mubyeyi umaranye imyaka 24 n'umugabo bavuze ko yashatse kwiyahura yitwa Nikuze Helena madamu wa ibya Yesu ni ku murongo ibya Yesu ni ku murongo buriya rero ibya Yesu ni ku murongo yitwa Sirasi nzabahayo Sirasi yego umugore yitwa Helena Nikuze nabonye Nikuze rero aje mbanza kwitegereza ikiganiro ariko narwo natumye nkirangiza nese mfata pause mpamagara Sirasi ngo numve koko yemera ko Helena ari umugore we ati niwe shyira telefone yanjye hasi nkomeza kumva ikiganiro nuko arabyemera ko ari umugore we yego noneho igisekeje nagiye kubona muri commentaire ndi kuri televiziyo yitwa Kiranuka TV mbona Sirasi yanditse commentaire arandika ngo abantu muri kumva iki biganiro by'uyu muntu ntimubifate nk'ukuri hari impamvu buriya nkunda abahanzi bameze nk'abahanuzi cyane ngo ntawivuga amabi kandi kuko ameza ahari yego Tom Close na Debe yubahwe numva na Debe yubahwe ni ukuvuga ngo umuntu wese w'umugore ari nayo mpamvu njya mvuga ngo gutanga ubuhamya bwanjye bw'umuryango byarananiye kuko umuntu wese umugabo n'umugore urugo rusenyuka umwe aba yarazengereje undi kandi na wa wundi ntabwo aba yari yoroshye urugo rugirwa n'ibiganiro no kwihangana sibyo uyu mugore rero nakomeje kumva ikiganiro cyose nkirangiza mbona atanyeretse uruhande rubi kandi njyewe rubi ku mugabo we yego uruhande rwe rubi ni ukuvuga ngo yatweretse ibibi by'umugabo byose ariko mada ntabwo watweretse uruhande rwawe rubi nawe sibyo kuko yageze avuga ngo Sirasi yageze aho anyangisha umwana ntabwo bibaho ntibazakubeshya umwana ntapfa kwanga umubyeyi none Prince ari umubyeyi w'umugore hatarimo akantu yabonye ku mubyeyi ubu rero tugiye gukoma urusyo dukome n'ingasire voilà urakoze cyane ni ukuvuga ngo ndajyamo hano mfite balance yego kandi mfitiye ubwiyunge mfitiye ukuri kabisa abantu badukurikiye kuri Birandikwa TV nimugera kuri Sirasi na Helena mugabanye kuko mbafitiye amakuru aryoshye kandi mbafitiye amakuru y'impamvu y'ibi bintu yego kandi impamvu cyangwa kubanza amakuru banza uduhe amakuru uko ateye hanyuma uratubwira n'impamvu yabyo n'ikibyishimo umwanya wawe reka tuguhe ikibugo udutembereze ni ukuvuga ngo uyu mugore ikintu cyamuzanye mwumvishe ko yanazanyemo preziri ku gafaranga uyu mugore yikanze ko kuri iki gihugu ari buhakura amamiliyoni ntihagire untera amabuye bene wabo baherena na baherena ndamu sabye imbabazi ndi umusesenguzi ubisesengura uko mbyumva nawe waza hano ukabisesengura uko ubyumva donc ubona impamvu yamuteye kuza gutaranga umugabo we akamuvuga amabi yibagije wenda n'ibye bibi kuko burya nta muntu w'intungane ubaho ubona impamvu ari uko ari akeneyemo indonke abadukurikiye bari abadespora baragowe wa mugani hari umuntu wavuze ngo abadespora baragowe haragowe nyine ariko ntabwo ari ukugorwa ahubwo bagira umutima mwiza niyo tageti y'abantu bose uyu mugore yaje kuri kamera mwa abantu nibona ikiganiro narebye hasi bandika ngo telefone ye kumufasha donc se keneye ubufasha bw'iki bwo kugira ngo bamwunge n'umugabo we arashonje asonzanya abana kandi amakuru ufite y'ubwimo mu kanya ngiye kubakubitiraho nuko umwana ufite ubumuga afitwe na se umugore yaramutaye kandi ni umwana w'umukobwa ujya mu kwezi murabizi ababyeyi umwana utiyegura ugomba gufashwa afashwa na papa we bwite nibaze umubyeyi wataye umwana andi makuru ufite nuko uyu mugore kandi ubu namuhamagara mu kiganiro reka nze mubashirireho mubanze mwumve ubundi nkomeze murakoze reka mubatelefone muhamagare reka muhamagare nibyo bintu byiza birahita bikemura ikibazo
Yego. Ngeye nitwa Maria Aime Shadia nkaba nkorera ikinyamakuru cyitwa Birandikwa TV. Nagira ngo nkubaze, nabonye ushaka banditseho baduha nimero yanditse ngo ushaka ubufasha, umuntu ashaka kuguha ubufasha yagukura hehe? Uherereye hehe? Urahagana he? Ndi mu Bugesera ahantu ku Gahembe, uvuye Nyamata uhita uhagera. Ku Gahembe uvuye Nyamata. Nta tugari n'umudugudu uzi cyangwa ni akagari ni Kanazi. None se umaze igihe kingana iki utandukanye na Sirasi? Ubundi byeruye bigaragarira abantu. Nahagurutse mu kwa mbere ku itariki 11, ariko we ajya kugenda yeruye yagiye mu kwa 11 muri uyu mwaka. Muri uyu mwaka washize. Muri uyu mwaka, ariko guhera mu kwa 4 yabigenderagamo bavuga ngo banamunigaguye. Guhera mu kwa 4 nabwo byaragaragaye, ndabyihangana ndavuga ati ubwo ntaramwibonera n'amaso wasanga ari rwarubwa rw'abantu. Yego, none se abana ni wowe ubafite? Ufite abana bangahe aho ngaho uri ku Gahembe? Njyewe mfite abana 3 n'undi wa 4 mu byara we twareraga, nige mufite ubwo ni 4. Hanyuma biravuga ko nta ufite business usanzwe ukora cyangwa hari akandi kazi kari gasanzwe kagutunze bwite nka kuri umugore n'umugabo abana? Nta kazi na kamwe nari mfite, kuko ngishingana yaramaye nizo kurera abana nkaba hafi y'uwo mwana, kuko ntiyeguraga ntiyanicaraga, afite ubumuga bukomatanyije. Yego. Kandi abandi babaga bagiye ku ishuri. Ni uko nguko nabagaho ngende mu rugo. Yego. Bivuze ngo nta business wigeze ugira ngo ukore? Na nimwe nigize ngira, kuko iyo nza no gukora ntabwo abana ndanabishwe n'inzara bigeze ahangaha. Hanyuma si inkuru ziri kuvuga ko mwigeze gutandukana rimwe ukamara umwaka n'amezi 2 ahari? Twigeze gutandukana rimwe mara umwaka n'amezi 5. Nakubise icyo gihe ndetse ndi no ku kiriri. Ugaruka gusaba imbabazi? Murakoze. Iyo numvishe uyu mugore buryo nganire nawe naho yimukiye urumva ni vuba. Uyu mugore murumva icyo ashaka atari ubufasha bwo gufashwa, kuko bazi ko ngo abaje kurira kuri YouTube babaha amafaranga, abaje kurira kuri YouTube babafasha. Aya marira yose aza ku YouTube ntabwo baraye agahinda, amenshi nayo gusaba. Hari umuntu usabisha ikintu cyitwa ngo mwamfunguriye ku kaboko, agasabisha ubumuga runaka ku mubiri we, kubera ko nyine yaremwe gutyo kugira ngo abantu bazima tumufashe. Hakaba n'usaba ubufasha kuko wenda ubushobozi bw'ahantu ari bwamunaniye kubaho mu bitaro, wenda hari ubushobozi, hari igihe bajya bajyana abantu hanze ugasanga ubushobozi bwo kwivuza bwa. Uyu rero waje asabisha aya marira ariko agambiriye gusebya uwo bashakanye, yirengagije nkana abana babyaranye n'umugabo ko nabo bagomba kuba victime, ari nayo mpamvu binanira gutanga nawe aho ngaho uri kubusa naho uri kubogamira uruhande rumwe. Umeze nk'umuntu uri kubogama. Ndagaruka buramba ndikudo, hari ukuntu twari imodoka gahoro wagera harambutse ukarambura wirukanka mu makoni ukagenda gakeya. Ntago ndakomfirima, ndi kubisesengura uko umbyumva. Helena ambabarire nikuze agahinda buriya k'inkoko kamenywa n'inkike yatowemo. Aka gahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatowemo ntabwo ngewe ubu nkazi, niyo mpamvu ngomba kugenda gake. Inkoko ninde, inkike ninde? Buriya dukoze ubu busesenguzi twasanga Helena afite agahinda, yaba yaratewe n'uwo bashakanye. Ariko dukoze n'ubundi busesenguzi twasanga nanone Sirasi afite agahinda, yaba yaratewe n'uwo bashakanye Helena. Bivuze iki rero? Bivuze ko tutari butinde kwiba ibintu neza. Bivuze ko ibi bintu tugomba kubigenza gakeya, tukareka kwandika kakomante tuvuga ngo yo ngo waragowe disi, ngo kira gisimba Sirasi, ngo kira kigabo n'ubundi, kuko yamaze no gupanga n'abagore. Numvishe mu kiganiro ubwe yivugira ngo hari abagore yateye inda Sirasi.
bivuze ko hari udukino bagiye gukina banagaragaze n'abandi bana Silas yaba yarabyaye. ariko hagati aho nanjye hari akantu gato nabonye wenda ugira icyo ukatubwiraho ahantu umugore agaragaza ko ngo yagiye ngo akamusanga akamubwira ngo nanjye naje ngo noneho nyereke ngo bikore ndebe unyereke noneho ikintu cyananiye basi nanjye nkige nzakigukorera. Rero reka nkubwire ngiye kubarobesha ariko ni ukubarobesha inkuru ziri kweditingwa muri Birandikwa TV. Dufite inkuru zitavangiye kuri izi nkuru za Silas nzabahayo Silas. Izi nkuru za Silas nzabahayo na Nikuze Helena nazikurikiranye ubu ziri kweditingwa, mugiye kujya muzibona umurongo ku wundi, mube hafi ya Birandikwa TV. Ngiye kugenda barobesha kuri buri kantu. Tugiye kumva ubwino. Hari umugabo w'inshuti y'umuryango bikomeye ya Silas, akaba ari n'umusitari. Uyu mugabo hari amakuru runaka n'umusitari mu biki namukuyeho, ni umuvugabutumwa, ajya atanga ibiganiro ku maradiyo, ni inshuti y'umuryango kwa Silas. Ntabwo tubwira izina rye cyangwa arivugira? Ndaribabwira icyo cyo nta kintu bintwaye kuri babwira, sibyo? Yego. Kuki wativuga ko yasambanaga? Oya, we buretse mvanza amadosiye. Baranasambanye burya mpaye. Oya, buretse gato. Kuki ntamuvuze ko ntanabibwiye Silas akajya konserereza? Aka kantu. Kuki wativuga ko yasambanaga? Yasambanaga abahanuzi twajyaga tujya gusenga nakarara mu byumba byaha kandi mpari. Kuki ntamuvuze ko ntanabibwiye Silas akajya konserereza? Kuki cyangwa yishyira mu busambanyi kandi ko gusenga? Njyewe kamubwira wabyeyi urugo ni icyitone rw'ishaka umwanzi uteranya umugore n'umugabo. Niba bivugishijwe nawe ntabwo njyewe nashakaga kubasenyera. N'ubu urugo rwabo ndarukunda nubwo nageze i Kigali kubukangerageza. Ariko uyu impamvu ari we nguye bura n'umwuka w'Imana wabishakaga, ntabwo ari we narinzanye. Ninde nyine? Uyu ni wa mugore wari uvuze cya kiganiro ngo yamufashe basambana, ngo aramubwira ngo nibongere ngo arebe ibyo yiga. Ibyamunaniye nawe basa zabimukorera. Yego. Uyu mugore twaganiriye, ikiganiro kiri kweditingwa, mube muretse mwihangane, kiraje kibagereho amakuru atari w'ivumbi. Noneho iyo tugiye tukajya, ariko reka nkubazeho akantu gato, buretse gato nkubaze akantu gato. Yego. Aranavuze ngo bajyanaga ngo mu byumba ngo akajya kurarana n'abantu ngo wakabiceceka. Uyu munyamakuru akunda inkuru. Uramutse ufite umugabo wawe yajya kuryama ahantu ukabiceceka kandi wajya mu cyumba cy'amasengesho. Uyu mugore mu mwitondera abadukurikiye, birashoboka ko afite ukuri, ariko kuri ntabwo kose kuzuye, harimo n'ibinyoma byinshi. Uyu mugore, uyu mwana w'umukobwa, genda shaka noneho imbona nkubone. Inkuru iri mu bwino muzayibonera kuri Birandikwa TV. Nzagaruka nsesengura noneho neza. Tumuzanye imbona nkubone. Ni n'umugore wamwijyaniye, yabyivugiye kuri kamera. Umugore wa Silas niwe wamufasha muzana iwe mu rugo ku mpamvu za wa mwana ufite ubumuga, kugira ngo ajye amumufasha. Yaramumuteze none. Uyu mugore yaje ari ukugira ngo amucumbikire, ikiganiro bazacyumva. Katubaze bari kucyeditinga, kirimo kirashushe, kimeze neza, kiri gutegurwa. Abadukurikiye mwitegura iki kiganiro cy'uyu muntu bashinjoriye ngo barasambana. Reka dukomeze twumve uyu mugabo, ubwino bw'uyu mugabo rero niwe niyo nshuti y'umuryango. Yego. Ariko Satani wateye abantu noneho biraza kugorana. Oya, ntabwo ari Satani. Erega buriya ngo iyo umuhaye urwaho nawe arakora, arabangura. ngo n'abana buriya umwana niyo uzi ubuzima bwabo. Bafite umwana ufite ubumuga bw'imyaka, afite imyaka nka 17-18, hagati ya 16 na 18. Ni umwana w'umukobwa ujya mu mihango, ni umwana w'umukobwa udashobora kuvuga ku gitanda, ni umwana w'umukobwa udashobora kwihindukiza. Uwo mubyeyi ufite urukundo, uwo mubyeyi ufite ubumuntu, urava mu rugo agatabana, agata n'uwo mwana ufite ubumuga. Nibuze ntamugirira ikigongo n'impunga kudati umwana ntazi amakimbirane afitanye n'umuryango, ntazi amakimbirane afitanye na se. Azi neza ko nta wundi mukozi wo kumwitaho uretse nyina wamubaga hafi akamufasha. Yabagize mu gihe cy'ukwezi akamugurira kotigisi
akamwambika yaba yihereye agafata pantene isi akamuhanagura akagira ati ni gute mu by'ukuri uyu munsi Sirasi niwe ufite inshingano zo kurera uwo mwana n'abandi umwana afite Sirasi n'umwana aramufite niwe umufite niwe uri kwirirwana nawe amuhetse ku mugongo icyo bintu emosiyo zamufashe. Uyu mugabo twaganiriye ambwira kuntu gahunda uno mugore afite ni ndende yajya gumucyura urumva, ariko ikigaragara si rimwe si kabiri uriya mugore ngo ataye umugabo kandi amutana uriya mwana ufite ubumuga buri gihe aramuta. yego wabyumvise. Amakuru ufite agiye kuza vuba neza y'ubwimo ndayarekura neza, muraza kumva buri kintu cyose ku kindi. Niyo mpamvu nge nari ntangije kwintroduza izi nkuru za Sirasi ko abagiye kuzumva muzitondera, mwirinda guca urubanza kuko uyu mugore arazana agahinda ke. Ndagushinja ko ukiri kubogama, ndashaka koteye umugabo wayivugishije. None se nimbona ikinyoma n'ukuri nzabogamira koteye umugabo wayivugishije nayo. Iyo umugore wumvishe ntayivugishije, navugishije uruhande rw'umugore ndongera mvugisha uruhande rw'umugabo. N'amafamiye hari n'abanyihamagariye barambwira bati uriya mugore ibyo ari kuvuga arabeshya, bagize ngo ni nanjye ukoze. Sirasi ubwe ntabwo muravuga nawe. Inde Sirasi ntabwo muravuga. Kambavungurireho naho njyewe ndi umunyamakuru, nibyo nkaba umusesenguzi, nkaba byose iby'Imana yampaye, impano yampaye zose nzikoresha neza. Reka mbumvisha ka Sirasi ho gatoya. Wabahagarika abantu yavuze ko uteka ari uwo yahawe na Repubulika, ariko yagira ngo ubwire ko yari inyuma uhereye nk'uko yatangiye birabera. Wabahagarika abantu generali umubiri ko habitsemo umutekano mu byerekeranye umukuru habitsemo umutekano, ariko yagira ngo ubwire ko yari inyuma uhereye nk'uko yatangiwe na Repubulika, ariko yagira ngo ubwire ko yari inyuma uhereye nk'uko yatangiye birabera. Urumva Sirasi se tutavuganye? Urumva Sirasi tutavuganye? Arabihakanye ngo byose ni ibinyoma. Ni iki? Ni ibinyoma. Bantu munkurikiye batura Rwanda, bakunda u Rwanda n'abatuye ku isi yose bakunda ibyahise ku murongo, dushyiremo metero muri ifi biganiro. Ukuri gutsinda ikinyoma, umucyo utsinda umwijima, dushyiremo metero. Hanyuma ngerekanye hari ikintu mba nibaza hagati aho, ikintu mba nibaza. Reka banze wenda nkibaze uranakomerezaho ntacyo. Ikintu nibaza ni gute ko ku mbuga nkoranyambaga atari ubutabera, atari ribu bugannye, mu by'ukuri biba bigamije iki kugira ngo umuntu aze ku mbuga aze gusebya mugenzi we? Urakoze cyane. Iriya ntabwo ari ribu, nta nubwo ari mbonezamubano. Tugira mu midugudu ibintu byitwa inteko rusange y'abaturage, habamo utugoroba tw'ababyeyi, tukagira itorero tuba twarasezeraniyemo, tuba dufite abadufashije igihe twabaga turi kumanika agatoki, hari abadusinyiye. Tugira inshuti z'imiryango turi kujyana, tukagira nanone ribu, tukagira inkiko. Kuza kuri social media nababwiye ngo aya marira ntabwo ari amarira y'ikindi, ni amarira y'iki yo gusaba ubufasha. Birashoboka ko yabonye ko Sirasi yigeze afashwa nk'uko yazanye Plaisir mu kiganiro, akaba avuga ati nanjye ndindira amarira. Plaisir yamuzanye mu kiganiro gute? Ariko uzi kuri kwibagirwa, uzi ko mu kwa kane uriya mugore yaragiye kwiyahura. Niho bihurira na Plaisir. Mbwira umuntu ushaka kujya kwiyahura bankurikiye mushyire mu nyurabwenge. None uyu munsi nta makarita nazanye, nari kuyacanganya. Aya makarita bira by'urusimbi byo bizanye abantu baraza bakaducanga mwana nkuko bacanga ikarita. Urumva? Mbwira ukuntu uyu mugore yashatse kujya kwiyahura, akabimenyesha ibitangaza amakuru, bakamwirukanka inyuma bakamera bintu bimeze nka filime. Umuntu ujya kwiyahura ukamwirukanka inyuma ukagira gutya ukamubuza kwiyahura, bibaho. Uyu mugore yateguye agateguro kenshi ko gushaka kufata ku mafaranga aba diaspora biranga, no kugira ngo yenda abanyarwanda tugira impuhwe tujye kumufasha. Ahubwo naze mu rwego rwa gikirisitu
avuga ati turashonje, umugabo ntibigenda, ntabwo bimeze neza, mungirire neza mu mpagashoro gato. Yagambiriye gusebya umuntu mu ruhame, afite agahinda gakabije. Nibyo nakubwiraga nti agahinda ke dushobora kukumva, ariko uburyo ki nkuko warumbaje ikibazo cyiza ko hano atari muri ribu kuza kuri YouTube kuvuga umuntu si ukumusebya cyane. Noneho byongeye hari umuvugabutumwa w'umuhanzi w'umuririmbyi, umugore wakaba ari busa umutima w'urugo. Buriya umugore babita ko turi ba mutima w'urugo, buriya n'umutima w'urugo. Subiza Jewe ntabyo nzi, nose ngiye ko nta mutima w'urugo ngira, ntabyo nzi. Shareka nkubwira uri defense ikintu nakubwira, ivuga ibyo nzi. Umuryango wahuye n'ibibazo, dufite abagore shabo bababaye, bababyeyi beza, agira agahinda kakigumanira, akagatura Yesu, akajya muri kasoringi. Ngo guhamba muri roho. Duhamba muri roho. Nuguhamba muri roho. Buriya rero ngo ubufura buba hehe? Munda. Umunyarwanda yita umwana we ngo munda ni kure. Cyangwa hisha munda. Hisha munda. Nimba dufite ba munda ni kure bayisha munda n'ubupfura ba munda. Tubushyire hano ku karwa. Bona amarira y'umugabo atembagwa munda, ariko amenya sigasohoka. Oya nashaka soke nabo baruhuka, ariko buriki abagabo bagira amahohoterwa menshi, nawe asohoke baruhuke. Ahubwo ikibazo ni kimwe, aho waje kuririra urabona ariho ko watuzana ikibazo cyawe ngo tugufashe tugutera inkunga. Nibyo turagutera inkunga, ariko sizi inkunga nizo ukuri cyangwa ni inkunga z'umuntu umaze gukubita hasi ukanamukandagiraho. Urafata umuhanzi uririmba ukamukubita hasi ukamukandagiraho, izo nkunga zawe zizakugezayo. Ese wari uzi ko bashaka kuguha inkunga uyu munsi bakaguha inkunga n'umwaka umwe, ariko utaha ukazimenya? Yego, hanyuma tugera tuyipfundikira niba hari ikintu usigaje aho ngaho. Hari icyo warusigajeho? Hari ubwino warusigajeho? Dushyiramo metero. Ikigaragara uyu mugore wavuze ko afashe urufunguzo agafungirana bari abantu, kandi akagaragaza ko uriya mukobwa ari wari waramwizaniye mu rugo. Ibi bintu ni agafilime yadukinnye. Uyu mugore wateguye kujya kwiyahura agahamagara ibinyamakuru bagakinira filime. Ngewe inkuru narayirebye. Ni script badukinnye. Nta muntu ujya kwiyahura ngo abivuge. Niyo yabivuze birapfa. Abera nkaho undi wagiye kugura ikinini cyo kwiyahura ngakavuga ngo nibamugarurire. Twe kumukomeretsa kugira ngo tutagira uwo dukomeretsa cyangwa umuryango we, ariko nkuko ndi kubibona ngewe nk'ukuntu izi nkuru ndi kuzikurikira n'abantu bari kwandika ziriya nimero bashaka ko afashwa ku macano, ntabwo ari bibi kubw'amarira. Ariko abana ni victime, abana bagomba kubona ubufasha, bakabona ubufasha. Wamenya. Niyo mpamvu turaza kubimenya ngo inkuru mureka ba nyir'ubwite bazitwihere, tudasesengura tugakomeretsa uriya mubyeyi w'umugore, tutanasesengura tugakomeretsa Sirasi. Ariko ubu tuvugana ngewe sindi ku ruhande cyane rwa Sirasi, niyo mpamvu ubona nakunze kunenga uriya mugore. Buriya umugore ufite abana 7 yaje kuvuga inkuru z'umugabo we, bari abana nabo bari kubasenya kugira ngo umwana akure future y'abana, abone future mubyeyi. Biriya bintu ntibisibika mwana, bimara igiye kuri kamera. Byo mubyitondera, byo bitondera ibi bintu mwihaye. Ikindi ahubwo n'abantu bakunda gutanga ubuhamya nabo bajye bitonda sha, kuko ubuhamya ni byiza wabutanga tugafashwa, ariko hari igihe waba usenye future zawe z'ahazaza cyangwa iz'abana, kuko dufite abapagani bakubitisha umuntu ibintu yanyuzemo. Yego, twasoza rwose. Igisigaye nuko abantu bose mukanya mugende mukurikirana ibiganiro bigiye guca kuri Birandikwa TV. Ubu ni episode mugiye gukurikirana ibiganiro byabo, ariko nge narinje kuvuga kuri ibi bintu mfundikira biriya bintu byo kwa Theogene nyakwigendera, ndetse nanone nje kuvuga kuri ibi bintu bya Sirasi ko tutagomba kubishyiramo, kuba twashyiramo motion yo kumva ko Sirasi yazengereje umugore, cyangwa se cyo kumva ko umugore watazengereje Sirasi, kuko na Sirasi afite inyandiko. Nawe afite inyandiko, afite izo muri RIB. Buke ko no mu bintu yavuzemo kubihamije ntabihamya ibintu yavuzemo. Uyu mugore tumaze gushyiraho amajwi ntago mwumvishe, nurise ndabuzwa n'iki kubihamya ko babanye. Nimba ashinja umukobwa ko babanye, ko yasambanye akabafata, nawe akaba mushinja ko ari umusambanyi, ubwo twabihakana. Ubwo ni kimwe. Ikindi noneho rero turi no kujya ku musozo, ni ikigaragaza yuko uyu muryango wa Sirasi
ikibyihishe inyuma ni uko batumvikanye nk'uko n'abandi batajya bumvikana bikanga. reka ntazibona zidakomenya amahembe ahubwo uburyo mubiva busohokamo ibyo bibazo kwihanganira ibintu ntabwo bujya bungana. buri bushobozi bw'ura mudamu bwari buriya ni nk'uko nanjye ubushobozi wenda bwanjye bwari ubu ngubu n'undi wese sibyo. ariko mu bintu bijyanye n'izi nkuru abadukurikiye ari cyo ndi gutsindagiriza cyane, tubigendemo gake turebe ukuri aho kuri, kuko kudatsinda ikinyoma, n'abagiye basebanya bagaruka gusaba imbabazi murabizi. ubugabo utisubira rega ubyara ububwa usanze ufite ikosa ugomba gusaba imbabazi. hanyuma reka tugushimire. impamvu narishinjije umuntu ngo ni ubusambanyi ni uko yavuze ngo Silas ngo hari abana atemera. twabwirwa n'iki ko mu batemera atari nabo umugore yajyanye? ese umuntu ajya kugushinja ngo hari abana atemera? byaroroshye ajye kumubapimisha. yegora ariko nibagiye no kubasomera iyo ingingo biroroshye n'amafaranga make cyane 80 baragabanyije noneho 82 mu minsi 7 bakaguha igisubizo waba ukeneye ko bagupimira burundu 142. ubu mwayaga mudupfunyikira ntago biza kongera gukunda akababayeho. none biragaragara rero ntago umugabo yavuga ngo umugore ubwe ni nawo wiketse aravuga ngo hari abana banjye hari abana atajya yemera. hari impamvu buri hari nitwareye y'ubusambanyi yaba yaramugaragaye kugira ngo umugabo ashidikanye ku bana. twese rero tubihanga amaso, sinci urubanza ariko ukuri kuzagaragara nyuma y'ibi bintu. yego reka tubihanga amaso. hanyuma tugushimire kubw'ikiganiro twagiranye umunsi. waje wambaye nk'abantu bambariye ikotaniro. wakona asaga neza bayida, asaga neza kabisa. uyu munsi menya nimero none undi witange. uyu munsi munyandikire mbahe nimero. mwese ndabashuhuje n'ukuri kandi ndabashimiye ko mwabanye nanjye. abafite yerekwa ngo muri tambure. yego kumana nanjye ngira isoni. mwakoze cyane, tubashishikarize gukomeza gukora subscribe kandi mutegereze inkuru uko zigiye kugenda zikurikirana umunsi kundi. kuri mikro ni your boy Gaterega Peter. asante sana.